mbasuze mwese mukurikiye Amamara Jesus Family. So mwese mugira ibihe byiza, ubuzima bwanyu, imico yanyu yose ibe iyo kwishimirwa n'Imana umusumba byose waremye isi n'ijuru, ibiboneka n'ibitaboneka. Reka mubwire ngo nkandira like ndetse niba utarakora subscribe uyikore, kubera ko turaje. Nari maze igihe ntari, ariko mbandi gutegura ibintu byinshi kandi byiza bitandukanye. Kuba mutambonaga suko nabibagiwe, ndabakumbuye, nari mbakumbuye, ariko kandi atari uburyarya umuntu akubwira ngo ndagukumbuye kubera ko akubonye, ariko ndabakumbuye, ndabakunda ntabazi, hari abo nzi hari n'abo ntazi. Rero ndabashimiye mwese. Rero mujye mwandika comment mu gikari cyangwa se muri hano habugenewe kugira ngo mbasha kubamenya. Hari abo menya, hari abambwiye bati ese kutakituganiriza, ese ko tutakibona ibiganiro byanyu, binyereka ko muba munkurikiye, ariko kandi ntabwo ari kubusa, tuba tukiri gutegura ibintu bimwe na rimwe. Ndasuhuza mwese mudukunda, mutwifuriza amahoro y'Imana, natwe turabasuhuza. Ibyo twifuriza namwe turabifuriza inshuro 7. Ntabwo ari bya bindi ngo umuntu nakwanga ngo uzamukunde kugira ngo umurahurireho amakara, ntabwo ari byo. Imana iguha umugisha, turabakunda. Ibyo mutwifuriza namwe Imana ibakubere 7, ariko niba mutwifuriza ibibi Imana ibababarire. Ndasuze rero mwe mudukurikiye, mudahema kudukurikira uko buje nuko bukeye, turacyakomeza twiyubaka n'urugendo, ariko kandi ndabasaba ngo mukomeze musangize abantu ibiganiro byacu. Birababaza kuba twakora ibiganiro, kuba umuntu yateka ibiryo nyamara hakabura ababirya. Kasubiza abantu bose badukunda, turababona. Kubera kunzi cyangwa sutananzi, ariko iki cyumweru turaje, nanjye vuga ngo turabaziye kugira ngo ntabwo tuzongera gutuma mudukumbura. Ariko kandi ndanabashimira mwe mukomeza kudukurikira, mwe mudukunda, Imana ikomeza bamugisha. Gusa muri iyi minsi dukeneye abantu bahoraho bazajya baduha ibiganiro, ubuhamya. Hari abantu benshi bihebye kubera ubuzima barimo cyangwa se babayemo, batumvaga ko babuvamo, nyamara Imana irabafasha babuvamo. Muze mutange ubuhamya, mubwire abantu ukuntu Imana igira neza, mubwire abantu ukuntu Imana ikora ibitangaza, yewe munatubwira ukuntu Imana ikiza, bityo n'abatayizi bayimenye. Nimugende mwigisha amahanga yose, abazemera muzababatize, abazemera muzabigishe. Niyo mpamvu waje kunyumva, kugira ngo ugire icyo umenya. Ubumenyi bwanjye ntacyo bwakugezaho, ariko ubumenyi bw'Imana inshyiramo bwagira aho bukugeza. Rero reka mbashimire rero mwese mukomeza kudukurikira. Tuje kubaha inama zindi 10 ndazigira abakristo, ariko atari n'abakristo n'abandi. Iyi ni episode ya 3, amagambo y'ubwenge. Tuzasoza inama 500, tugiye kugera ku 30. Nkubwira ikintu cyose ushobora kugufasha mu buzima bwawe. Inama ya mbere, nubona ibintu wageze ku bintu runaka, ntuzibwire ko ari wabyigejejeho. Ni ukubera Imana. Waba muzima cyangwa urwaye, waba warateye imbere cyangwa utaratera imbere, waba warabaye successful mu buryo runaka, ntabwo ari wowe, ni ukubera Imana. Akenshi tugwa mu gishuko cyo kwiyumvisha ko ariko twabyigejejeho, kandi ibyo byose ni shitani biduha, ni shitani twigisha, itwumvisha ko byose twabigezeho ku bwacu. Oya, nta hantu hamwe uzagera ku buryo wibagirwa Imana.
byose n'Imana yabiguhaye. Iyo twibagiwe ko Imana yabiduhaye turikuza tukashaka kwirata ku batageze aho turi, nyamara byose ni Imana. Mureke twizere Imana, byose niyo ibiduha. Aho ugeze, uko umeze, intambwe yose ugezeho, ibuka Imana. Imana niyo izamura, ni nayo imanura. Reka twizere Imana. Inama ya kabiri, uzamenya ko uri umuntu ukomeye ari uko ugeze mu bigeragezo. Nugera ahantu hari ibintu ushobora kwiba, ntubyibe, icyo gihe uzaba ukomeye. Igihe umuntu avuga ati sinjya nsambana, ariko kandi nta nubwo ajya mu bakobwa, nta kindi ngamije, ahubwo mu bigerageza niho umenya ko ukomeye. Abenshi turagamburuzwa, ugera mu bibazo ukumva ko Imana yagutaye, ariko nyamara Imana muri kumwe. Nubwo utayibonesha amaso, nubwo utayibona muri kumwe physically, ariko Imana muri kumwe. Nyamara shitani irakomeza gutubwira ko Imana tutari kumwe. Imana yarapfuye, Imana iri mu ijuru ntabwo iri ku isi, nyamara Imana muri kumwe. Hari igihe kigera tukiheba, rimwe rimwe tugashaka kwishakira ibisubizo. Imana irakubwira ngo Imana irahari kandi irakuzi, ndetse hamwe no kukumenya iragukunda kurusha uko wikunda. Rero kugira ngo umenye umuntu w'umugabo, umumenya mu bigeragezo. Ushobora kuba uri mu buzima runaka, bwaba bwiza cyangwa se bubi, tukambwira abari mu buzima bubi. Nubwo umuntu uri mu buzima bwiza sinzi ubuzima arimo, ariko ubuzima bwose bwa hano ku isi buratugora, ariko hari aho bugora kurusha abandi. Hari abakene, hari ababuraye, hari abashonje, hari abababaye. Tugira umutima w'impuhwe mu bibazo. Uvuye mu kiliziya wafashijwe, uvuye gusenga wafashijwe, ariko uhuye n'umukene, uhuye n'abantu barwana, ntacyo ukoze. Iyo padiri asoje misa aratubwira ngo nimujyane amahoro ya Kristo, atwohereje mu butumwa tutanga amahoro. Nta mahoro y'umushonje, nta mahoro y'umuntu utazi uko ejo azaramuka. Nk'abakristo dukwiye kuba tureba ibigeragezo abandi bafite, so mu gihe cyose uri mu bibazo rero niho abantu bagutestinga, cyangwa se niho Imana igutestinga. Hari abantu benshi twihunze ibibazo kugira ngo tutagwa mu gishuko. Oya, ibibazo bijyamo, ahubwo uburyo bitambutsemo nibyo byereka Imana ko ese uyu muntu arakomeye. Umugabo nyamugabo umumenya ari uko ibibazo byaje. Abenshi duhunga ibibazo tukavuga ati reka tujye ahantu twenyine tuve mu bantu. Oya, icyo gihe ntabwo uba uri mu bantu. Ni ukuvuga ngo uba wahunze urugamba. Umusirikare wa nyawe ajya mu bigeragezo, ajya mu yinjira mu rugamba akarwana. Guhunga urugamba ntabwo bivuze ko uri umunyahanga, uri umurwanyi. Oya, ibigeragezo bizaza nk'umukristo, ahubwo ubitambukamo gute? Niba ugize umugore ugutonganya, ukurwanya, ugutesha umutwe kambivuga, cyangwa se we hari uwutesha umutwe, ko hari igihe akenshi tubisunikira kubo tubana ariko twebwe ntitwirebe. Wowe ukora iki? Wowe ubigenza gute? Ni ikibazo rero. Umuntu ukomeye, umukristo wa nyawe, umurebera mu bigeragezo. Ese iyo mubana kurakaje ubigenza gute? Ese ntujya ugira igishuko runaka? Ntabwo nje kuvuga ibya divorce n'iki, ariko wowe uri kundeba, hari impamvu Imana itumye igera kuri uyu munota ukireba iki kiganiro. None gusaba ngo ugisangize abandi. Iyo mubana kurakaje bigenda gute? Iyo ugeze muri ako kabari ugahura n'abo babicuruza, ukora iki?
ibigeragezo ntabwo tubihunga, ahubwo tubicamo gitwari. Imana dusenga ikadufasha. Ntabwo rero umwanzuro ari uguhunga. Iyo uhunze ni ubwoba. Ubwoba ni ubwa shitani. Ubwoba ni ubwa shitani. Ikizakwereka ko uri umukristo wa feke ni uko uzaba ugira ubwoba. Twahawe roho utumara ubwoba, ntabwo twahawe roho ubwoba. Mu gihe cyose ukigira ubwoba, nubwo bavuga ngo kugira ubwoba, umuntu ugira ubwoba niwe muzima, utagira ubwoba ntabwo ari muzima. Ubwo ibyo ni ikindi kiganiro. Ariko wowe ugira ubwoba bwo kwamamaza ukuri, bwo kuvuga ukuri, umenye ko ukiri imbata ya shitani. Niba ubona hari urenganya, zamura ijwi uvuga uti uyu muntu muramurenganyije. Aho ntabwo mvuga ku rwego rw'igihugu, oya, ku mudugudu aho utuye. Ni bangahe barenganya, ni bangahe barengana turebera. Izo manza ntoya zo muri karitsiye, aho niho ugomba guhera wamamaza Kristo. Buri wese mu mudugudu atuyemo aramutse yiyemeje kuba intumwa ya Yezu Kristo, Yezu yakamamara byoroshye. Amamara Jesus family. Tugiye gukora umuryango, my friend. Tugiye kwamamaza Kristo kandi amenyekane ku isi hose. Bisaba iki? Ni urukundo rw'Imana rutureshya, ntabwo ari twebwe, ahubwo ni imbaraga z'Imana. So umugabo nyamugabo, umukristo nyamukristo, umubonera mu bigeragezo. Ntabwo ari wa wundi uhunga. Nubona abantu bari kurwana, bari gutongana, ntabwo ugomba guhunga ngo utiteranye. Oya, umukristo araza yiteranye maze bamwange. Kristo baramwanze. Niba uri umukristo wanga kwangwa, ntabwo uri kurwana urugamba rwa Kristo. Urebe neza, hari undi uri kurwanira. Niba ubona ahantu hari ubutabera, niba ubona ahantu bari kurenganya umuntu, hashyira ubutabera. Ahari umwiryane hashyira amahoro. Aho Kristo yageraga yakizaga abarwayi, icyahaburaga yahashyiraga ibyishimo. Natwe rero mureke dutanga ibyishimo aho dutuye, mu tubana, ndetse no mu byo dukora. Inama ya gatatu, ubwo ni episode ya gatatu. Kwica abandi, kugirira abandi nabi, ntabwo bisobanuye ko wowe utazapfa. Gusuzugura abandi ntabwo bisobanuye ko utazasuzugurwa. Icyo ubibye nicyo usarura. Bizakugarukira, kandi Imana niyo mucamanza. Ibyo ukora Imana irabireba. Yaba ibyo ukora aho abantu bakubona n'aho abantu batakubona, Imana irabireba. Abenshi shitani twereka ko Imana iri mu ijuru itari ku isi. Ukaba wakora ibintu bimwe na bimwe utekereza. Akenshi umuntu akora icyaha azi ko Imana itamureba, ariko nyamara Imana ibikubona. Omunisiya, Imana izi byose. Imana dusenga ni Imana izi byose. Ni Imana itureba, haba mu mwijima cyangwa mu rumuri. Ariko kandi Imana ni urumuri, irakureba. Ibyo ukora abantu batakubona bakureba. Ibyo uri kubeshya abantu, ariko ntabwo wabeshya Imana. Turakureba waje gusenga, nibyo. Rimwe tunacyura ishusho watweretse, niyo ducyura. Ariko icyo ugomba kumenya ni uko Imana irakubona aho uri, ibyo ukora. Ngewe nk'umuntu wanyihisha, ntabwo ndeba hose, ariko Imana ireba hose. So rero kuba watonganya abandi ntibivuze ko Imana, ibyo biba nibyo usarura. Rero tubibi neza, tuzasarura neza. Nitubibi intonganya, tuzasarura urupfu. Bavandimwe,
twese iherezo ni rimwe, tuzajya mu ijuru. Wogerera umuntu nabi, utonganya, wowe urenganya umukene ngo nuko ari umukene, nta ruswa afite, nta kintu cyo gukora afite, nta ruvugiro afite, nta muryango umuzi afite, ibyo byose birakugaruka. Uramurenganyiriza iki? Ni Imana yamuremye, ni Imana yamuhaye ubushobozi, ni Imana yamuhaye kumera uko ameze. Uramutonganya, uri gutonganya uwamuremye. Uramwica, uri kwica uwamuremye. Ibyo umukorera abangaba boroheje ni njye mpamvu ubikorera. Uwo ni Kristo ubivuga. Ibyo ukorera umukene ni njye ubikorera. Niba umwica, niba umutuka, uri gutuka Imana. Ariko kandi niba umufasha, uri gufasha Imana. Mureke twite ku bababaye, twite ku bakene, tureke kwica abandi. Kwica mu buryo butandukanye, ijambo ririca. Tureke kwiba, tureke kubeshya, bya byaha byose. Ariko byose biradusaba iki? Kumva Imana. Nimwumve Yesu, nitwumve Yesu. Ibi biradufasha kumenya icyo Imana idushakaho. Inama ya kane, igihe uri gutakaza igihe cyawe, ntugatakaze icyanjye. Urafasha, ugiye muri karitsiye runaka, ugiye gusura umuntu, umushyiriye ubutumwa, mugiye kuganira kundi muntu, mutamuvuga ibyiza, muri kumuvuga ibibi. Ese kuki akenshi abantu babi tubangukirwa no kuvuga ibibi by'abantu? Ese nta byiza umuntu agira? Kuki tureba ibibi ntiturebe ibyiza? Icyo ni ikibazo nshobora kukubaza, nanjye nkakibaza. Kubera iki tureba ibibi ntiturebe ibyiza? Icyo ni ikibazo. Kuki tureba ibibi? Ese ntushobora kubona ibyiza ku muntu? Ariko kandi byose ntabwo ari twe. Shitani iduhumya amaso yo kureba ibyiza, ikatwereka ibibi ku muntu. Ngo uriya muntu arirata, ngo yewe ngo uriya muntu rwose ngo no kubura urubyaro niyo wari wabyiteye. Ntabwo ushobora kuvuga ikintu cyiza ku muntu. Nyamara Imana irashaka ko tuvuga ibyiza. Imana yatwereka ibyiza, Shitani ikatwereka ibibi. Mureke turebe ibyiza. Ni iki twakora kugira ngo tubone mugenzi wacu ibyiza? Ni urukundo. Ariko kandi uwuzuyemo ubugurube abubona mu bandi. Akenshi uri igisambo ubona abandi ari ibisambo. Iyo uri umunyabyaha ubona abandi ari abanyabyaha. Kuko n'abantu bavuga ngo no one is perfect, ngo nta muntu n'umwe ngo w'intungane, ntawe nibyo. Ariko mu gihe cyose wari ubivuga, hari igihe ushobora kuba uri kwindefanda uvuga uti ubu nkora ibyaha nta wundi utabikora. Ariko nyamara abantu barahari, abantu beza bariho. Ntabwo abantu bose ari babi. Niba umuntu umwe yarakugiriye nabi, ntabwo ari isi yose. Kuvuga ngo hari abandi 99 beza. Mureke niba uri gutakaza igihe cyawe, witakaza icyanjye. Niba uri kumbwira ibintu udakora, niba uri kumbwira gukora ibintu udakora, niba uri kwimbwira kwitwara uko ntitwara, icyo gihe ufite ikibazo. Witakaza umwanya wanjye. Muvandimwe nkunda, ntihakagire umuntu ugutakariza igihe mu gihe ari gutakaza igihe. Urabizi neza imico ye ni iyihe? Ese uko yitwara mu buzima bihuye n'ibyo avuga? Ibyo byose ni ibyo ukwiye kugira gute kugenderaho. Niba utakaza igihe cyawe, witakaza. Ngwino mu bintu bijemo, garukira Imana uyigarukiye, wiyibeshya, wita igihe. Niba uri kunyumva ukumva ibintu bigufashije, bihereza abandi. Aka kanya tukanda share, hereze mu magurupe. Nubwo bagutuka bagutonganya, ariko
uzi icyo uri gukora, Imana iri ku ruhande rwacu. Inama ya gatanu, ibyo ukorera ababyeyi bawe, abana bawe bazabigukora. Ibyo ukorera ababyeyi bawe, abana bawe, kuko nawe uri kubyara, abana bawe bazabigukora, cyangwa se abo warezwe. Ntitwibagirwe ko hari abatarabona urubyaro, ariko byose ni mu mugambi w'Imana. Ariko Imana ni nziza buri gihe, hari igihe hari ibyo ikurinda kubera umugambi wayo. Mureke ubushake bw'Imana bukore, ubwacu buburizwemo. Umuntu wese ubabaza umubyeyi we, nawe azababazwa n'abo azabyara. Umuntu wese ubabaza umubyeyi we, umuvuga nabi, umutoteza, umutonganya, umukubita, nawe azakubitwa n'abana be. Ibintu birakomeye bavandimwe. Ibyo ukorera abakecuru, nawe nusaza bazabigukorera. Mureke dufashe abageze mu zabukuru, tubiteho, tubafungurire, tubambike. Ufata icyemezo, uvuga uti ku wa gatanu ni urugero, nshaka kuzasura uyu mukecuru runaka, nta n'icyo mupfana. Ufata umwanzuro, uvuga uti uyu muntu ngiye kumusura, maze urebe ukuntu Imana izatugirira neza. Bavandimwe beza, nimureke tubanire neza abageze mu zabukuru, kubera ko natwe turahageze n'ejo. Uyu munsi uruhinja uzawusaza. Ese ni ibiki ukorera abashaje? Ese ushobora kuvuga uti reka njye kuvomera umukecuru? Ese ushobora kuvuga uti reka umukecuru wanjye afite intege nke, reka mwiteho mu buryo runaka? So ibyo ukorera abakuze, bakureze cyangwa se batanakureze, bizakugaruka, nawe bizakugiraho ingaruka. Niba ubagirira neza, nawe uzagirirwa neza n'abo uzabyara. Mureke tugire neza abatwibarutse, bakoresheje imbaraga zabo mu gihe cyabo uko banganaga, maze natwe tubagirire neza. Inama ya gatandatu, ntuzigere wiyerekana imbere y'abantu batiyeretse Imana. Ntuzigere wiyerekana imbere y'abantu batiyeretse Imana. Bivuga ngo ntuzigere wiyereka abantu mbere yo kwiyereka Imana. Akenshi tugenda n'imyambaro myiza, dushaka kwerekana isura nziza, turashaka kwiyerekana nk'abantu beza imbere y'abantu, ariko imbere y'Imana turaboze. Imbere y'abantu tukuzi nk'umuntu mwiza, uri umukristo nibyo, cyangwa se usengera ahandi ariho hose, ariko nyamara imbere y'Imana uranuka. Ufite ibintu ukora abantu tutabona. Mana yanjye, wiyunge n'Imana mbere yo kwiyunga nawe ubwawe. Ubona Kizito babiririmbye, mbere yo kuza imbere yanjye unyiyereka, banza wiyereka Imana. Imana niyo mucamanza w'ukuri. Twebwe tureba ibigaragarira amaso ndetse n'ama emotion n'ibyiyumviro, ariko Imana niyo mucamanza w'ukuri. Njyewe wanyihisha, ariko ntiwakwihisha Imana. Mbere yo kwiyereka abantu, iyereka Imana. Imana niyo ikuzi. Twebwe ni abantu bagarukira inyuma, ntabwo bareba mu mutima. Imana rero niyo ireba umutima. Mureke twiyeze imbere y'Imana kugira ngo twiyerekane imbere y'abantu rimwe na rimwe atari nako tumeze. Inama ya karindwi, gukunda Imana igihe ubabaye ni ikimenyetso cy'uko ukuze.
ntabwo Imana tuzayikunda kubera ko yaduhaye amamodoka, yaduhaye amazu, yaduhaye akazi, yaduhaye iki. Oya, no mu gihe uri mu byago, mu gihe uri mu bibazo, kunda Imana. Imana niyo itumye ugihumeka gutyo, Imana niyo itumye ukimeze uko umeze. Igihe uri mu bibazo, ese ugarukira Imana cyangwa ushaka kwirwanirira? Niba wari uri mu bibazo ushaka kwirwanirira, ntabwo ari byo. Kwirwanirira ni ikimenyetso cy'uko utizera Imana. Kunda Imana no mu bigeragezo, kunda Imana, wikwiyahura, wikwirwanirira, wikwiheba. Imana irahari. Umuntu wese uri mukuru mu by'Imana azi neza ko ahantu hose Imana iba ihari, kandi ko nta kibaho Imana itabishatse, cyaba kibi cyangwa icyiza. Gusa mu maso y'Imana byose ni byiza, ariko nk'abantu tubireba tukabona ni bibi. Imana iri kutugerageza. Ese kuki Imana ibyemeye gutya? Ibyo byose ni ikimenyetso cy'uko dushobora kugwa. Rero kugira ngo umere neza, ikimenyetso cy'uko ukuze mu by'umwuka cyangwa se mu bya roho, ni ukunda Imana. Waba wishimye, waba urakaye, waba uri mu bigeragezo, waba uri mu bisubizo, dukwiye gukunda Imana. Ubuzima bwose urimo ureka kwiheba. Ubuzima urimo, ubukene, ubupfubyi, ubupfakazi, Imana irabuzi kandi iragukunda, yewe nagukunda kurusha uko wikunda. No mu gihe cy'ibibazo ni Imana iturebera, ntabwo ari Imana y'ibisubizo. Ni Imana ibaho igihe cyose. No mu gihe cy'ibibazo Imana iba ihari, iraturinda. Niba ugize ikibazo, egera umuntu agufasha. Imana inyura mu bantu, Imana inyura mu bantu igakiza abandi. Imana yanyuze kuri Musa ikiza Abisirayeli. Twese twigumura ku bantu, nubwo bavuga ngo ntukwizere umwana w'umuntu, nibyo, ariko nabwo umuntu Imana yanyuze ku muntu iza gukiza isi. Imana yanyuze kuri Bikira Mariya iza kuza ku isi. Imana inyura kuri Mose yo gukiza Abisirayeli. Niyo mpamvu ukwiye kumva akamaro k'umuntu mu gucungurwa ku isi. Mureke dukunde abantu. Nugira ikibazo, wigere umuntu ukomanga iwe, mfungurira my friend. Niba ari umuntu w'Imana azagufungurira, ariko niba ari umukristo kwizera ashobora kutagufungurira kubera ko n'abatishoboye birashoboka, ariko niba ari umuntu w'Imana koko azagufasha. Inama ya 8, kwica Abeli. Muribuka mu nkuru ya Abeli na Gahini na Abeli. Kwica Abeli ntabwo bigira Gahini Abeli. Kwica Abeli ntabwo bigira Gahini Abeli. Umuntu wese arihariye imbere y'Imana. Kuba uri muri Gatolika, kuba uri muri ADPR, kuba uri muri Adventiste, ntabwo bikugira koko umuntu wo kujya mu ijuru. Imana ikuzi nkawe ubwawe. Imana ikuzi as individual. Imana ikuzi nkawe wowe mu mazina yawe, mu myaka yawe, igihe wavukiye. Imana ikuzi nkawe, ntabwo izi group ubamo. Dushobora kuba tubana mu idini Gatolika, ariko tutabana mu cyumba cyo mu ijuru cyangwa se cyo mu muriro. Imana niyo mucamanza. Kuba wavuga uti reka ngire mere nkuriya, no. Buri wese ni unike imbere y'Imana. Imbere y'Imana buri wese Imana imuzi we mu izina rye. Imana ntabwo izi itsinda mbamo, ntabwo izi umuryango remezo mbamo, ntabwo izi ikibina mbamo, ntizi groupe mbamo. Izi nkanjye, njyewe ni njye yapfiriye, ni wowe yapfiriye. Individual, ntabwo yapfiriye groupe, yapfiriye umuntu, yapfiriye wowe ubyizera. Rero kuba wakwica Abeli ntabwo bikugira Abeli, wowe uri wowe. Kuba wakwigana runaka ntibikugira runaka,
wowe ubuzima bwawe kiranuka, gerageza kuba intungane. Intungane ni Kristo. Gerageza kuba intungane, byose bizakugirira umumaro. Rero wowe urihariye imbere y'Imana. Imana igiye gufata umwanzuro, igufatira wowe, igiye kukugirira neza, ikugirira neza wowe umutima wawe. Rero tureke guharanira gusa n'abandi, duharanire gusa n'Imana. Inama ya 9 rero ngira ngo nsoze tugere ku ya 10, episode ya 3. Umuntu wese wita ku kintu cyose azabura icy'ingenzi. Ibintu byose biraza ukareba. Ita kuri wowe. Urita ku by'abandi kubera iki? Rimwe na rimwe twita ku makosa y'abandi, nyamara twe twiyibagirwa. Ureba umugogo w'ijisho rya mugenzi wawe ukibagirwa uwawe. Urajya gutokora mugenzi wawe ufite umugogo mu maso yawe. Mureke twisuzume. Ibintu byose nujya kubireba uzatakaza icy'ingenzi. Icy'ingenzi ni Imana. Urinde wowe ucira abandi urubanza. Urinde ucira abandi urubanza, ukabagenera ijuru, ukabagenera umuriro. Urinde. Ubucamanza n'ubw'Imana. Imana niyo igena uko uzabaho, niyo igena ibyo uzakora, niyo igena ubuzima bwawe bw'ejo. Muvandimwe, ubuzima bw'ejo ntawe ubuzi, ariko nibiha ibintu byose ukafata, uzabura icy'ingenzi. Icy'ingenzi ni na kimwe, Yesu Kristo. Kurikira Imana, kurikira Yesu, maze byose bizizana. Muvandimwe wanjye, ese ntushobora kuri mu bigeragezo, ntushobora kuri mu bibazo kubera wirukiye muri byinshi, urikira mu ntonganya, urajya mu matiku, urajya mu bintu bibi bivuga abandi nabi. Oya. Icy'ingenzi Yesu Kristo ni byose. Ufite Kristo aba afite byose. Niyo mpamvu iyo ugiye kureba umukristo ngo agufashe mu bibazo byawe, agukemurira nka Kristo. Umukristo, umuyezu, n'undi Kristo, ambassador of Christ, n'undi mukristo, n'undi muntu, n'undi muyezu. Muvandimwe rero turebe gutagaza icy'ingenzi. Icy'ingenzi ni Kristo. Tuve mu matiku, tuve mu bintu bitubaka ubwami bw'Imana, ahubwo twegere Kristo. Inama ya nyuma ari inama ya 10. Niba udashaka kuvugwaho, ugomba kwerekana ko ukomeye. Hari abantu bavuga ngo bamvuzeho kubera iki bamvuze, why? Ibintu nk'ibyo, man, niwanga ko bakuvuga, ntabwo uzakora ubutumwa bwawe ku isi. Yesu baramwanze, nibwo dushaka ko wowe bagukunda. Mushaka gukundwa n'ab'isi, mumenye ko utari uwa Kristo, mu gihe Kristo yanzwe. Erekana, hagarara ku kuri. Amamaza Kristo ushize amanga. Wigira isoni zo kuba watukwa, Yesu yaratutswe. Wigira isoni zo kuba wakubitwa, Yesu yarakubiswe. Wigira isoni zo gufungwa, amamaza Kristo. Niba ari abantu bafitanye amakimbirane, genda ukemure. Wowe ukurikije uko Yesu Kristo Roho Mutagatifu kuyobora. Tureke kwihunza imanza ngo ahango sinjye wabateranyije. Oya, yego se wabateranyije, ariko ushobora kubikiranura. Mureke rero duharanire amahoro aho dutuye, mu bo tubana, mu bo twareze, mu bo durera, mu ngo zacu, aho dutuye, mu babyeyi bacu, hose duharanire ukuri, amahoro,
n'ubwumvikane. Byose rero ni mu Mana, byose ni hamwe na Kristo. Reka mbashimire mwese ikiganiro mugisharinge ku bandi. Byose ni inama mbagira, waba uri umukristo waba utari we, byose Imana turi kumwe. Rero mu buzima bwanyu bwose Imana nibarinde kandi ibakomeze. So nimugire amahoro mwese, ndabakunda, musharinge kandi Imana ibahe umugisha. Nyagasani Yezu nabane namwe.